Oya, ntabwo twabeshya, gusa umva nkubwire. Yewe, uriya wo ruguru arareba. Arareba. Arareba, arabizi neza, arareba. Hari ikintu nanyuzeho haruguru hajya muri ka kaboro, muri ka gobyori hajya. Yego. Cyambaye imipira harareba. Ni umupira w'icyatsi, arareba. Ahubwo niwe ureba, wabwiwe n'iki ko yambaye umupira w'icyatsi? Barabimbwiye, ariko nzi ko ndamuzi, arareba n'imyenda arizi. Barabikubwiye? Yego. N'ubundi ntabwo njya mbashira amakeka, mba mbona muri abatekamitwe, ariko uretse ibyanyu ndaje kubyinjiraho nawe wo ku muhanda. Turashize none. Ibyo si ibirenge by'umuntu numva ra. Yewe yewe, muvandi, yewe. Ntabwo muba mumbona ra. Wakumvisha. Salamu, salamu. Salamu. Wakumvisha umwana w'Imana ra. Yewe, gira icyo ufasha umwana w'Imana yibereye hano ku muhanda. Ako se ubu nk'aba ngaba koko baba barakoze iki? Aba bacumuye iki ku Mana? Kuko abantu nk'aba Imana yagiye ibafasha, utabona ko baragoye. Ariko siriho ko ndi no kwayura. Aze murebe. Ariko buriya cya kintu wa muntu yambwiye kitabona si yabarikira, kamwereke. Yewe, urakoze, ariko wagacuruza inguti yawe, iki gipapuro umpaye ni amafaranga. Nari mbizi buriya wowe hirya, buriya nzagenda murebe, ahubwo ubutaha nzazana umuhini. Muvandi, none se wagize icyo umfasha ra? Bite byawe? Sha, ni bibi nyine, si ukubona nicaye hano ku muhanda ndi guseka? Hmm? Uri guseka? Hmm. Ko ndeba wambaye neza nk'umuntu utari gusabiriza se, ahubwo uteze iki ku muhanda ushaka kugura? Wa, nta kintu nshaka kugura yewe, nyihera amafaranga. Dore muri ino minsi, dore ibintu byaradukomeranye. Twe nta n'akazi rega tuba dushoboye gukora. Hmm? Ahubwo mbanje kugira ngo uri gucuruza agataro, nuko ntako narebaga hano mba nkubajije. Agataro na bene wanyu sha. Fasha, fasha, fasha. Ese ko ndeba wagira ngo urabona? Mbona iki se? Ubwo uri kubona ndi kureba iki? Ahubwo uri he? Wambaye ibirenge? Wambaye ibirenge. Kanumbi. Ha. Ha. Wambaye inkweto sha. Wambaye inkweto. Avese w'inkubita inkoni. Gira kisi Harya ukora. gushaka ko bagufasha? Eh, Umuntu yambaye gutya ubundi baramufasha? eh, Cyangwa- baramufasha. Dore wagira ngo ni bimwe byiza byicarishwa ku muhanda, byiyambarishwa uturineti, byizanisha akabando. Ubu uruti rw'umwumbati nirwo impumyi zigendana. Ariko muvandi, ni wowe wambwira gutya. Iyo nkweto igura angahe? Ni wowe wambwira gutya. Reba iyo Muvandi. saha wambaye, reba izo fime wambaye. Ubu ngubu wagikuramo izi rinete wasanga akibona. Muvandi, wazikuyemo se ukareba? Kereka wagukubita nk'igishyi wenda. Wazikuyemo se ukareba ukareba? ko utabona. Iki kigegera kiba cyiyicarishijwe ku muhanda kigize igitekamutwe gikora. Turebe. Ntabwo ndeba. Ubu runtu ntabwo rubona. Reka da. Ese ko ndeba amaso ari gutitira? Ijisho ryanjye rifite ubwoba. Rifite ubwoba, ruhumura, ntabwo njya kugufunga. Uramfu kubona. Ntabwo ndeba. Iki kintu Ijisho ryanjye rifite ubwoba. kireba. Subizamo rirete, izuba riranyishe we. Turashize none. Riranyishe izuba we. Subizamo. Iki kintu ngo rwose ngo gikwiye gufashwa. Byigira ibitekamutwe byo ku muhanda, ariko umva, ariko reka ngufashe wenda ibuze kukwigaho. Eh. Umunsi nongeye gusanga wicarishijwe ku muhanda wiyambaye na buno burinete n'ibisatsi bibi. Nta kibazo, reka ngufashe, ariko ubutaha ibi bintu byiza byiyicarishwa ku muhanda byigira impumyi ngo mwafashije itambika zino ntoki zanyu, ubundi nta maboko mugira yo gukora. Ako wakora uri impumyi sha. Wakora uri impumyi, wakora uri impumyi se, uri impumyi. Mwese uri kubona ndi iki? Oya, reka ngufashe, tureke amagambo sha, ndi kumva ufite n'umunwa mwinshi. Ese umuntu agira iminwa ingana? Yewe, urakoze. Eh, nawe urakoze kunsaba bamusabiriza iwe. Ntacyo. Ubutaha niduhura uwo munwa wawe nk'umununi. Erega ni njyewe buriya uzi ibanga. Igendere. Uzi ngo simbona rero ukavuma umuheto. Turashize none. Sha, uzi ko usigaye uzana igitekerezo abantu bakakujya amafaranga? Sha, musenze muhe igitekerezo none angambanire mwana, kanze nkwereke. Sha, noneho amafaranga twayabonye, bazi ko ndibomye. Umva yewe mana we, umva. Ariko sha, ibyo mwigize turayagabana. Mwana, umva nkubwire, mbabarira, mbabarira we, mbabarira mwana. Turayagabana cyangwa usigarane. Umva nkubwire mwana, umva nkubwire mwana, umva nkubwire we, ntabwo wabinkora, mbabarira. Ariko Mbabarira. Tuyabana, tudace amafaranga mwana. Ariko Tuyarwanira rwose. Gute nge nkurangira Mbabarira, umushinga? mbabarira. Niko gute ngewe nkurangira umushinga Mbabarira, mbabarira ukinjiza rwose. amafaranga angana gutya, ngewe mfite senyi? Urumva ibyo bintu byavamo? Ahubwo vuga, umva kintu. Numva iki? Turayagabana cyane, tuyagabana. Vuga gake batagira ngo Turayagabana tuganire wa kintu, ubundi warasaze Mwese ntureba, turayagabana cyane, tuyagabana. Oya we, humura, cyane ni ukumvikana, ariko bibaye byiza nkubwire mwana. Ahubwo nawe yose ndayajyana, ndayajyana. Wambabariye mwana, wambabariye. None ahangaha. None. Mbabarira. Nona hita uhamagara, fata telefone, shyiramo nomero y'iwanyu, bahamagara ubabwire ko upfuye, muzahurira mu ijuru. Umva nkubwire, mbabarira. Gira vuba. Wambabariye. Gira vuba, nta mbabazi. Wambabariye ko. Akira telefone, uhamagare iwanyu, ubabwire ko muzahurira mu ijuru. Wambabariye. Nta mbabazi ngo wafata Wambabariye. telefone. Kandi zatuma mbivuga njyewe. Ahubwo vuga, yaciyemo. Aro, tuzahurira mu ijuru.